Njye ntabwo nkwiye kumenya ko uruzi ko uri umukarani kwanyikorera ibintu. Kiwerewere gusa. Umva rero nkubwire. Umva, buretse, genda gake. Ah, no. Umva, ni akazi kose waba ukora ntabwo gatumwa kuvuga kwanza. Uri umukarani urubara gukoresha. Ndi umukarani. Ndi boss. We. Turashize none, turashize none. Uwitwa Kabera uramuzi? Kabera ni umuvugizi wacu. So muzi se? Buriya rero ni mukuru wanje. None ahura n'ibi ngibi. Ibyo gusa. Njye nagukoresheje ko ari mukuru wawe. Ntabwo bivana aho. Witinyisha umutima. Ntabwo uzi ngo umudugudu w'aha ngaha simuzi? Ubwo mudugudu si umudugudu w'icyo mvuze iki? Njye nagukoresheje. Urabona urankoresha. Ariko abakarani babaye. Ntabwo najya munsi y'ibihumbi 50. Ibyo nibyo wivugira. Ah, we, ibyo wivugira, genda wowe. Alo. Yes, mudugudu. Hamagara, si iki? Bitwa Mitutsu, wa muvandimwe wakwimuye ushize. Turashize none. Wa mudugudu wawe. Ntabwo ngomba kurenza igihugu. Ni mu mudugudu wawe. Yasire salamu. Umusego n'intebe 500 urayampa. Agaki? 1000. Kijyanye n'utuzu. Ngiye gukoresha iki? Oya, ngize ndakwishyura. 1000. Bo, njyewe rero ukuntu nkora. Reka uyu mudugudu uramuzi. Buriya n'umuyobozi w'uyu mudugudu ndamuzi. Yitwa mudugudu kandi ni wa muntu. Oya, ntabwo ari ngombwa nzamenye kwibaruza wowe. Nyine icyo nakubwiraga, uyu mudugudu usanga umuzi. Wasanze wabayemo? Usanga we ndamuzi. Nawe ubayemo ndimuka. Dusura. Cyane! Cyane! Njye mbara muri City Tower. Umurashatse. No hejuru muri 17. Muri City Tower hejuru. Uburyo umaze gukora kwishyura. Niho nkodesha. Ubaye umuvandimwe, ubaye umuvandimwe. Zana zana ibyo uvandimwe ibyo biretse. Zana njende. None ura nako angahe? Bo, ukuntu tubibara. Kijanye ko muri bunavesi. Muri bunavesi. Muri koperative. Kijanye na koperative. None ku kibazo ducishe muri koperative? No, twe turabikorera. Bo, ahubwo kamubwira uko mbibara. Bo, ikijyanye n'umutwe nkibarira 20,000. Oh my God. Se ndakugurisha umutwe ukora kwikoresha ibintu. Nyine ibintu byawe biba byagiye ku mutwe. Hanyuma noneho no gufata, ikijyanye no gufata. Amaboko nkayabarira 15. Ubwo ni 35. Ntabwo nkoresha. Oh, ikijyanye n'amaguru. Ntabwo nkoresha gutyo. Genda gake. Ikijyanye n'amaguru yo ntabwo ari menshi. Ikirenga cyari gukoresha. Nijya nkibarira 10,000 amaguru kugenda. Ni 10,000. Ntabwo ibyo nabibara gutyo. Wishyura byose hamwe ni 50,000. Byagize bite by'inkagura by'iki? Ibintu dukora mujye mubiha agaciro. Ibintu byanjye bikorera umva. Ariko nguhaye fagitire. Mbese ndabigura? Eh? Ndabigura. Ntabwo ubigura. Umva rero nkubwira. Njye nagukorera. Banza unyumve. Njye nagukorera. Banza unyumve. Njyewe nagukorera mugabo. Wakorera umunsi. Wakorera umunsi. Ntabwo nzi. Ntabwo nzi nyine. Ni impamvu wo kugira. Njye wowe ukoresha uramuzi. Uranzi njyewe? Ujya usanzwe. Urumva? Njyewe uranzi. Njye uranzi. Njyewe ntabwo nkwiye kumenya ko uruzi ko uri umukarani kwanyikorera ibintu. Kiwerewere gusa. Umva rero nkwerekeje. Umva, buretse, genda gake. Ah, no. Umva, ni akazi kose waba ukora ntabwo gatumwa kuvuga kwanza. Uri umukarani urubara gukoresha. Ndi umukarani. Ndi boss. We. Uwitwa Kabera uramuzi? Kabera ni umuvugizi wacu. So muzi se? Umuvugizi w'igihugu. Buriya rero ni mukuru wanje. None ahura n'ibi ngibi. Ibyo gusa. Njye nagukoresheje ko ari mukuru wawe. Ntabwo bivana aho. Wagakwiye guhita unishyura ukimwumva. Ntabwo uzi ngo umudugudu w'aha ngaha simuzi? Ubwo mudugudu si umudugudu w'icyo mvuze iki? Njye nagukoresheje. Urabona ngo urankoresha. Ariko abakarani babaye. Ntabwo najya munsi y'ibihumbi 50. Ibyo nibyo wivugira. Ah, we, ibyo wivugira, genda wowe. Alo. Yes, mudugudu. Hamagara, si iki? Bitwa Mitutsu, wa muvandimwe wakwimuye ushize. Turashize none. Wa mudugudu wawe. Ntabwo ngomba kurenza igihugu. Ni mu mudugudu wawe. Ndagira ngo uze untabare. Wakoreza amafaranga igihugu. Nikoreye ikamyo y'ibintu nigeza mu mudugudu wawe. Urimo- Umuntu nimuye yanzengereje. Cyane waje ko ashaka no kunyiba. Imisego yanjye yaragiye kwitwara. Asigaye ari umugabo none se wabaye umukarani. Urampamagaye, urampamagaye, numva ijwi ndarizi. Ni nawe uguhamagaye se? Ibyo byari kubyiringira mureke murabibwira. Ahubwo se ni uguhamagaye? Mudugudu rero, Yego. urabizi ko ari njye biva kwanjye. Wenda bizi Urabizi cyane. ko ari njyewe ufite imbaraga muri kino gihugu, Wenda bizi. wikorera ibintu n'ibintu. Ka kabati bimuye. N'imodoka ndayigiye. Ka kabati bimuye. Aho gateretse nta muntu wakanyeganyeza. Na none. Ibyo ntabwo bivuga ko Ndamwimuye rero mukuye Kimisagara. Hey, kuri wari imisego. Kimisagara Katabaro. Ko avuye kure. Urumva mugeze hano. Ko avuye kure. Ari kumwereza ibihumbi 1000. Ugoye kunyura. Ibyo bintu None se urumva ari ibyo. Urabona, wihutira umugore mugabo. Yamukozeho se? We, kumukubita nabyo we. Ntabwo mu buzima bwanjye nta muntu wabona ku mugore kuri kirazira. Ubwo rero nkwereke. Wa mugabo. Niba ushaka amahoro. Umva. Niba ushaka amahoro. Umva bamwe bari mwitungane intoki mworoherane. Mudugudu, ntabwo nakwikoni nge nitwa Tawusi. Zo byavuye. Namenyere, ntumenyere. Umva Tawusi, Ntumenyere. umva Tawusi. Nje gutura mu mudugudu wawe. Avuga mu ndimi. Tawusi. Are you sure, Emmanuel? Ibyo ari byo byose, uyu muvandimwe ntabwo yakwikorera ibi bintu ubundi urimo uramuhangara. Yenda 1000. Inka yanjye nkunda kureba ibiti idarapo. Mwese ubu ni bingahe? None simba ngo. Imodoka bakodesha angahe? Reka nkubaze ikibazo. Ijambo rishyira mu gaciro niyo watega moto. Ngo yimbere ubu. Oya, umva se. Yimbere ubu. Umva se. Reka nkubaze. Niyo watega moto. Wava Kimisagara ku noti. Mudugudu, bikemura uko ubyumva nk'umuntu w'umuyobozi. Mubaze. Hey, Ariko n'ibyo byose ndagira ngo tubikemure mu ijwi ry'ituze kandi tubikemure neza. None ko yankore Uhaye agaciro. None ko yankore ku mugore ku mabuno. Kandi Foto. Ntabwo reko. Shaka ntabwo ukore. Nigukore ushaka. Nyana y'imbwa n'iso. Nyana y'imbwa imenya indi. Wa mbwa we ari wowe. Urambaza iki se wowe? Erega buriya abagore akenshi tuba tunabakunda ariko bafata nabi. Reka ntabwo urambanye kugira ngo nyine. Reka buriya n'utwo twakoranye ahubwo mucanga mukareko. Ntibavugane. Uri kumva? Wowe uraza kubambwirira ko nsubiye Babwira iki nese urabyara? Njyewe nsubiye Kimisagara. Mubwire ko nsubiye Kimisagara. Oh, manipulate. You pretended as if you love her. Yeah! Dar es Salaam. Umusego n'intebe 500 urayampa.